Kuwa kane ukwezi kwa munani tariki ya kane wili makumi ya wili na kabili. Uyunu umusu wa magana wili chumi na gatanda tu umaka. Murikumwe na aposto Dr. Paulo Gitwaza. Hasigaye iminsi cumi ngo Afrika aguruka itangire. Ndabasaba kwishyigikira mu masengesho, mu kuzayitabira no mu kuyitera inkunga. Isezerano ry'umunsi. Iyo ntambara ntuyirwande kimuntu. Ndaguhaye intwaro z'umwuka ukoresha kandi uraza kuyitsinda. Igitabo cya kabiri cya Bikorinto ibice ni 10 ku murongo wa 3 kugeza ku wa 5. Nubwo tugenda dufite umubiri w'umuntu nditurwana mu buryo bw'abantu. Kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu, ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga zo gusenya ibihome no kubikubita hasi. Dukubita hasi impaka n'ikintu cyose kishyiriye hejuru kurwanya kumenya Imana. Dufata mpiri ibitekerezwa mu mitima byose ngo tubigomorere Kristo. Amen. Iyo ntambara yifatire izindi ngamba. Wirwana kimuntu, witekereza kimuntu, wikora kimuntu, wishakisha abantu kugira ngo mubashe kwirwanana. Oya, ahubwo Imana yakubwiye ngo ngiye kuguha intwaro z'umwuka nizo uzakoresha kandi uzayitsinda. Umwuka wera azakwereka uburyo, azaguha ubwenge cyangwa se azaguha amayeri yo kubasha kubyikuramo no kubasha kwirwana. Wewe witinya gusa, tumbira Imana. Mana ndagushima ko nubwo tugenda dufite umubiri w'abantu ariko intambara tugiye kurwana si nk'iy'abantu. Ndagushima ko intwaro z'intambara waduhaye atari iz'abantu, ahubwo zirakomeza ikagira imbaraga imbere yawe dusenyagura ibihome byose no kubikubita hasi, ukubita impaka zose n'ikintu kishyire hejuru kukurwanya no kumenya izina ryawe. Ndetse mu izina ryawe Yesu biturwanya biratsinzwe byose. Urakoze kuduhaye ubwenge bwo kwirwana neza mu izina rya Yesu. Amen.